Ngiye kubona mbona natatswe n'umupasiteri umwe muri iki gihugu. Numva umwuka arambwiye ngo n'abakozi ba Satani. Ningende ntangariza abantu. Harimo abantu bari gukorera Satani ku buryo bweruye. Yego. Iki kintu dufite abakristo bari gukorera Satani mu buryo bweruye. Bari kujya mu bapfumu, bari kujya mu iki. Niyo mpamvu ushaka imbuto z'umukristo ukazibura. Kuko basengera hahandi kwa mupasiteri ukorera Satani. Mbese abaje induru, nabonye haje imiborogo, nabonye haje induru, nukuri induru yumvikanye kubera ko abantu banze kugarukira Imana. Induru n'imiborogo, abantu bararize, abagore bararize, abagabo bararize kuko banze kugarukira. Nimba zikingukiye abantu, ndabona Satani ayiteguye gutwara abantu. Ariko ndababaye bene data. Mbabajwe n'iki nuko abantu babaye ingwingire banze kukura. Umukristo aba umukristo akaba ari umusinzi. Umukristo aba umukristo ariko akaba yikinisha. Imana irababaye kandi ifite umujinya mwinshi. Wa mukristo we ko Imana yakubwiye ibintu byinshi, ko Imana yakugiriye neza ikaguha amazi ikaguha n'abana. Nabonye induru z'umuborogo. Induru n'umuborogo mu madini, induru n'umuborogo mu bantu bavuga ko bazi Imana, induru n'umuborogo mu bapasiteri, kuko Imana izanye inkoni, Imana izanye inkoni, Imana ije guhana nekitara bonesta, Imana ije guhana abagore baca baba inyuma, Imana ije guhana abagore bibisambo. Imana yarabahaye mwanga gutanga, Imana izanye inkoni kandi Imana iragarutse, ije guhana abanyeshyari, ije guhana abanyamarari mw'abasore mwe n'abakobwa n'abagabo, ije guhana. Ninde ukurikiyeho kuwo umaze kumwica? Ndangije arambwira ngo ni wowe. Yagiye mu kirere aranyataka afata ukuboko kwanjye nepo, ashaka kunshiririza kuno kuboko. Aranshiririza, numva imbaraga zirankuruye, ariko ngiye kumva kuko ni data muri mu bihugu byo hanze ba diaspora, nyene data bari mu Rwanda no mu Burundi, ku isi hose. Imana irashaka ko dusenga. Mwikwita ku bantu bari bafite imyuka iyobya. Etisala bonesta. Ndagira ngo Mana unyobore, nkubere igikoresho, unyobore, mwuka wawe wera nyobore, sinikoreshe buro yo kwishyira hejuru yicomore muri ngene. Yagira ngo nkubwire wa mukristo we, ngenje kumena amabanga ya Satani. Ibi muri kubona nibikeje wowe naratangaje, ndababwira ugiye kuba hano ku musaraba hari udukurikirane. Ngewe naratangaje ndababwira ngo mugiye kubona baba biyita abapasiteri, biyita abakozi b'Imana. Imana ije kubatwikuruje gukora, kubashyira hagaragara. Imana ije gusaka. Imana ije gushaka, ije gushaka abapasiteri. Muri iki gihugu dufite abapasiteri bakomeye, mubona bakomeye, bafite n'amavuta n'amamodoka n'ibiki byose, bakorana n'imyuka ya Satani. Muri kuvuga ngo uriya muntu ngo yavangiwe ngo biriya bintu ngo ari guhimba inkuru nepo. Abapasiteri bajyamana bahuje ibitsina. Reka batinganya abapasiteri se kandi nepo turabafite amatorero akomeye hano batingana. Uhusi neza se? Ndakubwiza ukuri wowe ugiye mu mwuka nepo. Abapadiri baryamana bahuza ibitsina. Dufite ababikira bavuga ko bihaye Imana ariko nabasambanye. Dufite abadiakoni b'abarozi baroga. Dufite abapasiteri baroga bagenzi babo. Dufite abapasiteri b'abanyeshyari. Urumva nepo? Nahangayitse ubwo nagiraga iyerekwa. Kubona abagore barira, tugiye kubona abagabo barira, tugiye kubona baririra iki? Yuko Imana ihagurukije Herode muri iyi si. Abantu banje kumvira Imana ihagurukije Herode. Hagiye kuba impanuka zidasanzwe.
nabonye abantu bapfa impfu ziriyongereye. Abantu banze abakristo ngo basenge cyane, niyo mpamvu ngo Satani ashaka kumena umutwe abapasiteri akaba ari babanza kumena umutwe n'abavuga butumwa kugira ngo babisakaze mu bakristo. Mube maso kandi musenge. Abantu batagisenga mu bicuku bya nijoro, mwongere musubire ku rufatiro musenge. Nukuri Imana irashaka ko musengera igihugu cy'u Rwanda. Imana irashaka ko musenge mwabarundi mwe. Nukuri ibiraje kandi birasohoye, mwongere musengera ibihugu byanyu. Yemwe mw'abanyekongo mwe, mwinginga Imana ikureho umwaku kuko nabonye ijambo ry'Imana kandi bakunzi b'Umusaraba TV, mwese ndabasuje kandi ndabaramukije aho muherereye mu bice bitandukanye by'isi. Abageze ku mugoroba, umugoroba mwiza; abageze mu gitondo, igitondo cyiza; abari ku manywa, igicamunsi cyiza. Mwese bitewe n'igihugu murimo ndabasuhuje kandi ndabaramukije, mbifurije ineza y'Imana, mbifurije umugisha w'Imana mu byo mugerageza gukora byose. Imana ibahire kandi Imana ibagirire neza. Nepo mvugana kuri mikoro ubasuhuza kandi bifuriza ishya n'ihirwe mu byo mukora byose. Wakoze subscribe turagushimiye, ariko nawe utarakora subscribe, uyu ni umwanya kugira ngo ukore subscribe. Nta kindi bimaze no kugira ngo uko dushyizeho ikiganiro ujye uwa mbere kukibona. Nkunda kubabwira ngo numva ubutumwa ukumva urabwishimira, buragufashije, arabukuvanye nawe ukugejeje mu buryo bw'umwuka, busangiza n'abandi kugira ngo bamenye ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ko bamenye uko niko kuzaba batura. Yego, nimwe n'umukozi w'Imana. Imana ihamagaye kandi Imana iri gukoresha iby'ubutwari mu gihe nk'iki ngiki. yego, twamamaye kugira ngo twongere tuganire nawe. Ahari hari umuntu wakwihana, niyo yaba umwe yaba ahagije, niyo yaba umwe yakwihana akihana. Ijambo ryavuze ngo iyo umunyabyaha umwe yihariye mu ijuru haba umunsi mukuru, haba ibyishimo, aba ari ibyishimo, aba ari umunezero. Turagenzwa n'uwo muntu umwe cyangwa se barenze. Imana navuga ngo Imana dufishe namuzanye kugira ngo tuganire nawe uyu munsi. Reka ntangire mu ikaze, tugwaye ikaze mu izina rya Yesu. murakoze. Imana ibaho umugisha cyane. Makuru ki? Ndashima Imana. Nkunda kuvuga ngo ndiho ku bwa Yesu, nambara ku bwa Yesu, nkarya ku bwa Yesu. Byose ni Yesu. Byose ni Yesu, n'umugore namukuye muri Yesu. Mbese Yesu ni byose. Yambwira abantu buriya Yesu ahantu hose yahageze ahafata ikibanza cye. Urugero yageze mu nzira avuga ni ngenzira y'ukuri. Yagiye kugera mu gishyitsi aravuga ndi igishyitsi cy'umuryango wa Dawidi, mu ntara aravuga ndi intare y'umuryango. Mbese Yesu mu bitara avuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri. Bumva ahantu hose abahari. Yego, Imana ishimwe rero kandi Imana nawe guha umugisha kubwo kwemera ko tubonana. yego, Sibyo? Meze neza yego. Ndabona nta muraro ufite, rega buriya ntago ndagushyikira neza. impamvu nta murare mfite se. Nepo abantu bararushye. Hanze abantu bararushye. Ntago arwaho ninjye urushye, ariko abantu b'Imana bararushye. Satani arimo kubatwaza igitugu. Harimo mbese arababaza abantu. Abantu benshi bari mu busambanyi, abantu benshi bari mu bujura, abantu benshi bari mu manyanga. Ntabwo mbese ni ibintu bidafatika. Ntago nanezerwa mbona ubwoko bw'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ndapfusha mukarira, mugaseka, nako ndapfusha mugaseka. Bivuze ngo rero ntabwo nanjye Imana yabibabaye ngo maze nindangiza nanjye nishime. Se nishimishwa n'iki? Ako kimwe mu byazanye Satani harimo kwica no kunyaga. Ndakeka Satani ari mu kazi ke, ari gukorana umwete. Ahubwo ikibazo ko twamaze kumenya ko kimwe mu bigenza Satani ari ukwica no gusara no kunyaga. Twe turi gukora iki nk'abantu? Njyewe nk'umuvugabutumwa, urumva icyo nshinzwe no kuburira abantu. Ubundi biragoye kuzumva ubuhanuzi bwanjye cyangwa ubuhanuzi Imana impaye cyangwa ivugabutumwa Imana impaye bitarimo kuburira no kurema umutima abantu. Kuburira habamo no kwihana. Njyewe nubona natandukiriye ibyo uzamenye ko nubaka imitima y'abantu cyangwa nkaburira. Hari ijambo riri muri Bibiliya rivuga ngo ese
ndi pari mu migani ntago mbyibuka neza umugombozi ariwe n'inshira yego atigomboye yaba yaramaze iki si we bivugiyeho ariko iyo ndi kubivuga ndi magiye ngo mbarize abantu batandukanye turi kubona abakozi b'Imana muri no misi gusa biri kungora cyane kuvuga ngo abakozi b'Imana Imana ndashaka kuzabona abiyita abakozi b'Imana gusa iyo bayita tubara tugira ngo n'abakozi b'Imana ariko tumenye ko biyitaga ariko twamaze kumenya imbuto zabo ugasanga abantu ari kuza akavuga ubutumwa akihanisha abantu nyamara byandi yihanisha abantu ari kwirondora muri kunyumva ari kwirondora navuga nabwiriza nahanura turi kumva ari umukozi w'Imana ukuri ariko reyeroma ibyo abwira abandi ngo bihane nibyayirwamo nibyararamo nibyakora mumuze ese umugombozi ariwe n'inzoka n'inshirana atigomba yabamaze iki kuvuga ubutumwa utihana bimaze iki uzi ikintu njya kukubwira ufashe umupfu umuntu wapfuye ukamutereka muri tuwareta iri kunuka cyane ukamukoresha iryo jambo ntabwo abasha kubimenya uwo mugombozi utabasha kwigombora uwo nguwo yamaze gupfa kuko mbere y'uko ubwiriza abandi ndabanza ahubwo nkibwiriza urumva bivuze ngo ntabwo Imana ishaka ko twe tubwiriza abantu twe tutabanje guhinduka twebwe tubanje guhinduka duhinduke kandi ntabwo iradutuma ikadutuma ariko twebwe twabanze kuba bizerwa ku Mana ariko si uzaba ukiri mu basinzi igutume kubwira abasinzi ntibibaho biragoye bivuze ngo rero twebwe tubanze twigombore urumva tubanze twitekerejeho yego nipo hano hanze biragoranye ndabona bikaze cyane biragoranye ngewe niyo mpamvu utazambona nje kuvuga ibindi bintu bitari ijambo ry'Imana hano ku musaraba Imana yantumye kuvuga ijambo ry'Imana kandi ijambo ry'Imana rihindura abantu hari abaze wenda badutuka ngo bakadutuka arambona badutuka ariko ntabwo kunuka ngewe Yesu yaravuze niba banga muzamenye ko nanjye babanje kunyanga ubwo rero ngiye ntabwo ntego ubwawe nibyo bintu ariko tubanze abakozi b'Imana abavuga ko Imana yari yabahamagaye tubanze twitekereza birasaba ko namwe mukeneye namwe ingando hari umuntu avuze ngo abakozi b'Imana bakeneye ingando mukeneye ingando mukeneye ingando kugira mwongere musubizwe ku rufatiro kuko ndi kubona ibintu nyunda kuvuga ndi kubona irondo uri kugenda ryivanga n'ibisambo kandi kubitandukanya biri kubora nepo nkubwira aka kantu umukozi w'Imana uzabona wese utagifata ibihe byo gusenga ngo yirize ubusa ubu ntabwo agakira umukozi w'Imana Imana yaramurangije kuko Satani ikintu atinya cyane murambivuga atinya amasengesho yo kwiriza ubusa rero kuvuga ngo basenga barya ngo waterera umusozi wawe uterera ariko ntabwo Satani ntabwo ari ikintu bakinisha yirukanwa n'iki ni uko Yesu yicaye muri we atinya Yesu cyane Satani atinya Yesu cyane kandi koko nibyo kuko yaramunesheje no kuba turiho kubw'insinzi ya Yesu yego reka twinjire mu kiganiro cyacu ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro cyacu reka tugusabe ubanze usenga Imana undi dukomeze muri uwo mujyo uri Imana ikomeye cyane uri El Shaddai n'ukuri uri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera Mana narakubonye utabara ubwoko bwawe narakubonye untabara narakubonye unkura mu byaha ukankurayo ukanzana ubwo nari ndushe ndemerewe ukankurayo ushimye ko nza kuvugira imbere y'aba bantu ndakwinginze imitima yabo genda uyifate kandi Uwiteka ubahe kumvira ijambo ribacengeremo kandi ribahindure nekita la bonesta iri jambo ryinjire muri bo kandi babashe kubona ineza yawe urwaye akire ushonje abona ineza yawe uwahumanya humanuke kubwira ijambo nanjye ugiye kurivuga Mana ntacyo ndicyo ahubwo mba icyo ndicyo kubera wowe nekita la bonesta ndagira ngo Mana unyobore nkubere igikoresho unyobore mwuka wawe wera nyobore sinikoreshe buro yo kwishyira hejuru yicomore muri njye
yene kita la bonesta ndagira ngo mwami ma ijyaza kunyataka byose ukubitire kure ibyatuma navuga ibikwiye mvuga ibitakwiri mana nyiringa ubikubitire kure cye bugufi imbere zawe amaso yanjye ahweze iminwa yanjye ihweze ubwenge bwanjye buhweze byose byumva icyo Uwiteka avuga ndashaka kuvuga nyobowe nawe nkoze karajyaka ku munwa nkuko wantumye mvuga ibyo wantumye ubundi mpabwa umugisha nabo babyumva bahabwa umugisha urakoze mana urakoze kuja gukora ibikomeye mu izina rya Yesu Kristo amen. Imana iguha umugisha kandi ndabizi ko Imana igiye kuba natwe muri iki kiganiro rumva kiganiro kirimo amavuta urakoze cyane twari turi kuvuga ngo abakozi b'Imana bakeneye nimba ndabyitama mahugurwa nimba bakeneye kongera bagasubira kunoza ariko ikibazo mfite abakozi Imana turi kubona cyane cyane ku social media yego bihangana baranyumva mbivuge gutyo nta adresse bagira yego ese birashoboka ko nta adresse bagira babuze niba nabyita babuze impuguro z'abakuru kambyita gutyo kuko byagenda kose buri muntu wese agira umumajije mu rugendo cyakabiri kandi agira ukitegererezo cye mu babanje cyangwa se n'abariho birashoboka ashobora kuba ukitegererezo cye ariho cyangwa se yaramaze gutambuka cyangwa se ari no dusanga muri biraho bati ngenda ndashaka kugera nkuko Daniel yagendaga Daniel yahoraga n'ikibazo yitwaraga gute gutyo uretse abagira kambyite mvuga ngo umubyeyi mu buryo bw'umwuka ariko abenshi turi kubona bana bivangavanze urebye ntiwamenya idini asengeramo nubwo idini nta kintu gishobora gufasha umuntu mu bugingo ariko ntiwamenya idini abarizwamo nta mubyeyi agira mu mwuka arihagije ntibahugurika ese ibyo bintu mvuze bishobora kugira impact cyangwa se bishobora kugira uruhare mu kwangiza ubukristo bw'umuntu ko atabifite cyane iyo udafite umubyeyi uzarebe urugo rutarimo umubyeyi urwo rugo rurafite akajagari dore ikintu cya mbere cyaka umuntu ubukristo iyo umukristo yishyize hejuru ntabwo aba akiri umuntu kristo uzi ukuntu Yesu yaravuze ngo unkurikira ushaka kunkurikira amere nk'umwana mutoya bivuze ngo iyo ufite umuntu ukugira inama muri uru rugendo iyo unyuze hano kuko abakugira inama arakubwira ngo nyamara uri gutandukira rero dufite ikibazo cy'uko abantu bishyize hejuru kurusha abapasiteri kurusha ababyeyi bo mu mwuka baturera ngenda mufite wo mu mwuka urumva ariko icyo kintu cyakwangiza ubukristo kuko akenshi uba uvuga ibintu nta muntu utinya urumva rero icyo kintu kiri kwangiza abakristo hano hanze abakristo bafite ibikomere byinshi cyane ariko njya mvuga iri jambo kenshi cyane ndavuga ngo hari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bali ibyo bihumbi 7 bitarapfukamira Bali rero hano kuri YouTube dufite abakozi b'Imana benshi ariko ndagira nkubwiye mu abakozi b'Imana barahari kandi ngewe Imana yantumye kuvugira Imana nta muntu ndarya amafaranga ye nta nayo ndaka rwose n'abanzi rwose nta muntu ndarya amafaranga ye ariko ntabwo kubura umukozi w'Imana bivuze ngo urya amafaranga y'abantu ahubwo Imana iragutuma kugira uvuge ubutumwa bwiza hari umuririmbyi yavuze ngo urugendo ni bangahe bazarurangiza ubushize wavuze ikiravuga ngo birababaje kubona hari abapasiteri hari abashumba hari abahanuzi hari abakristo bari gusenga bari gukora umurimo w'Imana kandi bakorana n'imbaraga za shitani bajya mu bapfumu bitangaje uje mu kiganiro twakoranye bidaciye kabiri ababonetse umuhungu umwe ari gutanga ubuhamya avuga ati njye burya nakoranaga na shitani ati burya ndi uyu nguyu ni njye wishe runaka ni njye nanyweye amaraso ya runaka ndi mbibonye ngera dute mbyibaza umwanya munini cyane ndavuga ese koko mu minsi inzu y'umuntu birashobora ko umuntu akora kuko akorana ibintu ariko nibuka n'ijambo rigiye rihari ariko nahise akagenda avuga ngo murabone ariko si mwese yego
tuvuga uti umwuka yarabamishuriye, umwuka ko yagushishuriye bamwe muri abo ngabo bakora ibyo bintu. Uyu munsi iyo umuntu avuye mu mwuka, iyo ari mu mwuka hari ibintu abona bimwe. Hari umuntu twaganiye mu kanya avuga ati njye mbabwiye ibintu mbona mu mwuka mbivuze hatari ko ibintu byose siko babivuga. Iyo uri mu mwuka ubona ibyo bintu, ugava mu mwuka ugasubira mu mubiri, ukabona wa muntu muri kurebana, urugendo ute, ukomeza urugendo gute, usenga Imana gute, ukora umurimo w'Imana gute. Birambabaza, uzi ukuntu numva mbabaye cyane. Nicyo gihe kigeze Nepo, maze iminsi mpanura ibi bintu Imana yarabinyeretse, urumva. Ndavuga hano kuri wenda kuri Musaraba narabivuze, mvuga iby'abapasiteri bari gukorana na Satani kuko nanjye baranyatatse. Barakwatatse nawe? Yego. No ku mpemburo narabivuze, mvuga imigambi Satani afite, hari n'ibindi Uwiteka yantumye. Ntabwo nzigera nza hano kuri kamera ntafite ikintu Imana yambwiye. Kandi iyo Imana imbwiye ikintu ikambwira ikintu ntaragitanga, ntabwo imikindi ihita imfungira, ntayerekwa nongera kugira byerekeranye n'umurimo w'Imana. Nepo naravuze, njye nagiye kubona mbona natatswe n'umupasiteri umwe muri iki gihugu. Numva umwuka arambwiye ngo n'abakozi ba Satani. Ningende ntangariza abantu, harimo abantu bari gukorera Satani ku buryo bweruye. Yego. Iki kintu dufite abakristo bari gukorera Satani mu buryo bweruye, bari kujya mu bapfumu, bari kujya mu muki. Niyo mpamvu ushaka imbuto z'umukristo ukazibura, kuko basengera hahandi kwa mupasiteri ukorera Satani. Mbese abari kubarera bari kubabwira ibitangaza gusa, ntabwo bari kubabwira ko Kanani hari y'amata n'ubuki. Kugerayo ni imifatango. Kugerayo ni imifatango. Imana ibaha umugisha abantu badukurikira. Nepo maze kugira abantu benshi bankurikira bari kumamagara cyane nkabasengera. Hari umuntu wadusabye ko nzabakorera ikiganiro kivuga ko ngo ko kujya mu ijuru ari inzira ifunganye, ngo nzabikoreho. Ariko nabyo nzabikora. Nepo kujya i Kanani bisaba ngo ubone Yorodani, bisaba ngo unyure mu butayu. Dufite ikibazo cy'abapasiteri bari kuyobya intama z'Imana. Noneho ya myuka bahawe na Satani, iyo myuka nekitarabo, iyo myuka iri kujya mu bakristo. Niyo mpamvu kibona umukristo atagisenga, kwihiruza ubusa byaragiye Nepo. Gusenga mu bicuku bya nijoro byaragiye Nepo. Abantu nibagisenga ahubwo asenga saba amafaranga. Kadusome iri jambo ririmo ngenjeriramo. Ndongera kumuha umwanya wo kumbaza nta kibazo. Muri Timoteyo ibice 4 ngo ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa n'inyigisho z'abadayimoni, bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha n'abanyabinyoma, bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nk'iz'ubushye. Amena. Imana ibaha umugisha. Nepo twinjiye mu gihe cy'abantu baguye, abapasiteri baguye. Imana irimo iravugana nanjye muri no minsi, irimo iravuga ngo ni ukuri abantu nibihane Nepo. Ariko ndagira ngo nkubwire wa mukristo we, ngenje kumena amabanga ya Satani. Ibi muri kubona nibikeje wowe naratangaje, ndababwira ujye ku mpemburo cyangwa hano ku Musaraba hari udukurikirane. Ngewe naratangaje ndababwira ngo mugiye kubona baba biyita abapasiteri, biyita abakozi b'Imana. Imana ije kubatwikuruje gukora, kubashyira ahagaragara. Imana ije gusaka. Imana ije gushaka abapasiteri. Muri iki gihugu dufite abapasiteri bakomeye, mubona bakomeye, bafite n'amavuta n'amamodoka n'ibiki byose, bakorana n'imyuka ya Satani. Muri kuvuga ngo uriya muntu ngo yavangiwe ngo biriya bintu ngo ari guhimba inkuru. Nepo ndagira nkubwire ngiye Imana arabimiki baranyatatse. Bamaze kunyataka nabo ngiye kubona umuntu umupasiteri, urabona kino kiganza nsengesha nkoresha nsengera abantu. Uwo mupasiteri naramubaje kuko yaramaze kwicu, narabivuze umupasiteri
bari bagamije kwica, ntabwo nibwo busubiramo amazina, ntabwo mbyibukanye. navuze umupasiteri bari bagamije kwica. Yego, urupfu niwe rwari rukurikijeho. Urumva, ariko ndashima Imana kwivuga ngo dusenga yibire, nawe naramuvugishije, ntabwo ndi bubisubireho. Uwo mupasiteri bamara kumwica bamuroha mu rwobo, nabajije iyo ntumwa ya Satani, kuko ni benshi n'abapasiteri benshi bishakira amafaranga ariko bakorera Satani. Nabajije uwo mupasiteri ndamubaza, se wa mupasiteri ninde ukurikiyeho kuwo umaze kumwica? Ndangije arambwira ngo ni wowe. Yagiye mu kirere aranyataka afata ukuboko kwanjye Nepo, ashaka kunshiririza kuno kuboko. Aranciririza, numva imbaraga zirankuruye, ariko ngiye kumva, kuko ndi mu ruhande rw'Imana ngewe, mpamagara ndayibwira ngo mana, ngiye kumva numva ndamutsinze. Ngiye yaranyatatse, ntabwo ari njye ngenyine, hari abavugabutumwa bamaze gusinyana na Satani amasezerano, hari abapasiteri bamaze gusinyana na Satani amasezerano. Rero tube maso, kuko Imana yarambwiye ngo tube maso, kuko Satani afite umujinya mwinshi, ngo abantu bazagwa, ngo bite ku myuka iyobya, ngo y'abadayimoni, ngo bohejwe n'iki, ngo n'abigishwa b'ibinyoma. Dufite abavugabutumwa bigisha ibintu by'ibinyoma Nepo, bigisha ibintu by'ibinyoma. Ikizakubwira umuvugabutumwa wigisha ikinyoma, ibyo yigisha n'ibizaba bimuri mu mutima. Nepo afite inkovu z'ibyaha. Arigisha ariko ni umusambanyi, arigisha ariko ni umujura, arigisha ariko ni indaya, arigisha ariko ni umusinzi, arigisha ariko aratubura. Niyo mpamvu dufite abapasiteri bajyamana bahuje ibitsina. Reka batinganya abapasiteri se kandi Nepo turabafite, amatorero akomeye hano batingana. usi neza se? Ndakubwiza ukuri, wowe ugiye mu mwuka Nepo, ukabona ibintu biri kubera muri iyi si y'umwuka, wahita wiruka. Ari nacyo cya kibazo wambajije ngo iyo urebye ibintu uri mu mwuka ukawuvamo wumva umeze ute? Nepo niyo mpamvu naje kuri kamera mbabaye. Nababaye bene data muri mu bihugu byo hanze ba diaspora, nyene data bari mu Rwanda no mu Burundi, ku isi hose. Imana irashaka ko dusenga. Mwikwita ku bantu bari bafite imyuka iyobya, eti se tuzababwirwa n'iki Nepo? Reka nkubwire, abakristu bongere basubire mu bihe byo gusenga, bongere bafate ibihe byo gusenga. Urabona umukristu ngo nsengera aha n'aha, ariko uwo mukristu niwe ubaye wa mbere mu gukora divorce. Urabona umukristu ngo asengera aha n'aha, uwo mukristu abaye wa mbere, umukozi arateka. Nepo nyumvira ibintu bababwiriza, kuba uri umukristu ukavuga ngo uri umukristu. Kuba umukristu buri ni ukwemera Kristo, iyo wemeye Kristo uba wemeye, ariko ukaba ufite umukristu usengera ahantu hakomeye Nepo, ariko umukozi we ajya kawunga, inyama ntiyayikoraho, ngo inyama ni iz'abantu bo mu rugo. Ese koko iryo juru uri kujyamo ni irya hehe? Ijuru wowe utoranya hano ku isi, uwo mukozi Imana yamuguhaye kugira ngo umutoze ubutumwa bwiza, umutoze agakiza. Nepo dufite abantu, abagore n'abagabo Nepo, buri wese afite uburiri bwe kandi bakabyuka bakajya kudiyakona. Hajya ko kubwo bukristo niyo myuka yabo bapasiteri nabo bavuga butumwa bamaze gusinya amasezerano na Satani yo gucamo imiryango mo kabiri, barongera bafata abantu babateza irari ryo gukunda iby'isi gusa. Niyo mpamvu usengana n'umuntu akakubwira ngo nshaka amafaranga, mu kanwa ke kajya hahora amafaranga gusa. Zanituro Nigeze nsengana n'umuntu Nepo, arangije arambwira ngo nukubera icyo usenga nusubijwe, kubera ko yabonaga ngo iwanjye hahora inzara, ngo mara nambaye ukuntu. Ariko arambwira ngo kucyo nsengera nge ngasubizwa, ariko nge wowe ntusubizwe. Ijambo rirambwira ngo tukiri hano mu isi, Imana ishimwe cyane, tukiri hano mu isi nzabakubira ishuri 100, ariko tubanze dushaka ubwami. Rumva tubanze dushaka ubwami bwo mu ijuru.
nepo dufite abapasiteri baryamana n'abadiyakoni. Ushobora kugira ngo ni mu macaca ari kuvuka ubu, ntabwo ari mu macaca ari kuvuka. Dufite abapadiri baryamana bahuza ibitsina. Dufite ababikira bavuga ko bihaye Imana ariko ni abasambanyi. Dufite abadiyakoni b'abarozi baroga. Dufite abapasiteri baroga bagenzi babo. Dufite abapasiteri b'abanyeshyari. Urumva nepo? Nahangayitse ubwo nagiraga iyerekwa. Satani yagize umujinya mwinshi. Yababaye cyane kuko turi kuza kwica imigambi ye cyane hano kuri YouTube. Ubundi yarazi ko nta bantu bazongera kuza kuvuga Imana hano kuri YouTube. Ariko ngo nagiye kora mbona ahagurukije umujinya mwinshi nepo. Ahagurutse umujinya abantu yongeye urwangano mu bantu. Yongeye urwangano mu bantu, abagore n'abagabo amadivorce agiye kwiyongera, nekita la bonesta. Abakristo bagiye kugira n'inzangano, abapasiteri bagiye kugira amarari. Satani azamukanya amarari mu itorero. Nabonye ubwicanyi bwinshi buzamukiye mu bantu. Abanyarwanda babe maso, twongere dusenge, twongere dufate igihe cyo gusenga, kuko nabonye Satani aganza cyane abantu. Nabonye Satani yongera gufata intebe mu mitima y'abantu, kuko nyabonye ubwicanyi bwiyongereye. Ntabwo ndi gutwika nepo, yaba nza gutwika banaraje ntwika. Abantu bankurikira ndizera neza ko hari abantu benshi bankurikiye. Nabonye Satani azamukanye umujinya mwinshi. Mwikwigwa mutera abana amabuye ngo bavuze ngo barabapasiteri banabo. Ngewe ndabizi neza ko muri iki gihugu 80% y'abapasiteri bakorera Satani. Amaye turajya mu ijuru gute? Imana ivugana natwe ngo nitwongere dusubire ku rufatiro, twongere dusenge. Nabonye gereza zifunguka, zifungukiye abantu bari kubeshyera Imana. Ubwicanyi bwinshi bwiyongera, abagore bagiye kwicana, abantu bagiye kurogana. Bese ni ibintu biteye ubwoba nepo. Imana turengere. Kadusome ijambo ry'Imana. Yego. Iki cyari igice cya mbere ku byo wambazaga. Tujye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Matayo ibice bibiri ku murongo wa 18. Wowe uransomera. Matayo ibice bibiri umurongo wa 18. Kadusome mu izina rya Yesu. Yego. Matayo ibice bibiri umurongo wa 18. Induru yumvikaniye irama. Induru yumvikanira irama ko yo kurira no kuboroga kwinshi. Rasheli aririra abana be, yanga guhozwa kuko batakiriho. Herode amaze gupfa. Umurongo umwe gusa. Yego, kandi nsubiremo noneho. Induru yumvikaniye irama yo kurira no kuboroga kwinshi. Rasheli aririra abana be, yanga guhozwa kuko batakiriho. Ndababaye nepo ndababaye. Iri ni ijambo rikomeye cyane, ngo Rasheli ngo yari yarabyaye abana, ngo abo bana ngo agira ikibazo baragwingira. Imana ishimwe. Nepo dufite ikibazo cy'abakristo bagwingiye. Dufite ikibazo cy'abapasiteri bagwingiye. Imana bababarire. Ngo maze ngo inkuru induru haje induru. Nabonye haje imiborogo, nabonye haje induru. Nukuri induru yumvikanye kubera ko abantu banze kugarukira Imana. Induru n'imiborogo
abantu bararize, abagore bararize, abagabo bararize kuko banze kugarukira Imana. Nabonye isi yose induru, nabonye induru, ndabona induru nekitarabonesta, ndabona imva zikingukiye abantu, ndabona Satani ayiteguye gutwara abantu. Ariko ndababaye bene data, mbabajwe n'iki? Nuko abantu babaye ingwingire, banze kukura. Umukristo aba umukristo akaba ari umusinzi, umukristo aba umukristo ariko akaba yikinisha. Imana irababaye kandi ifite umujinya mwinshi. Wa mukristo we, ko Imana yakubwiye ibintu byinshi, ko Imana yakugiriye neza ikaguha amazi ikaguha n'abana, nabonye induru z'umuborogo muziboroga. Niba Yesu atinze, urupfu rwa niritinze. Imana iraje kandi ije guhana no guhemba. Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Ese koko nizihe ngororano witeguye kubona? Induru n'umuborogo ngo maze ngo byumvikana irama. Induru n'umuborogo zumvikana muri iyi si. Tugiye kubona abagore barira, tugiye kubona abagabo barira, tugiye kubona baririra iki? Yuko Imana ihagurukije Herode muri iyi si. Abantu banje kumvira Imana ihagurukije Herode. Imana yatumyeho abantu abavuga batumwa n'abahanuzi ngo abantu bihane. Ariko se wa mugabo urara muri biwate, wa mugore uca umugabo wawe inyuma, wa mukobwa uca umugore wiri gusambana, mwarubyiriko mwe, mbonye induru n'umuborogo ku buzima bwanyu. Induru n'umuborogo mu madini, induru n'umuborogo mu bantu bavuga ko bazi Imana, induru n'umuborogo mu bapasiteri, kuko Imana izanye inkoni, Imana izanye inkoni, Imana ije guhana nekitarabonesta, Imana ije guhana abagore baca abagabo inyuma, Imana ije guhana abagore b'ibisambo. Imana yarabahaye mwanga gutanga, Imana izanye inkoni kandi Imana iragarutse, ije guhana abanyeshyari, ije guhana abanyamarari, mw'abasore mwe n'abakobwa n'abagabo, ije guhana kandi ije guhana. Nukuri Imana iraje nekitarabonesta. Imana ije guhana, ntabwo irita ku cyubahiro ufite, ntabwo Imana inyuze mu bantu baciye bugufi gusa, ahubwo ihereye no hejuru ku bantu bavuga ko bakomeye. Icyubahiro waba ufite cyose Imana ije guhana. Wowe urankurikira, aho ukora hose gira umwete wo guhesha Imana icyubahiro. Icyo Imana ibashakaho nimwongere mwininire muce bugufi. Yona Imana, nanjye Imana intumye nka Yona. Muri aka kanya ndi guhanura nka Yona, kuko ibi biraje kandi biziye abantu. Nepo hagiye kuba impanuka zidasanzwe, hagiye kuba, njye ndi guhanura, hagiye kuba impanuka zidasanzwe. Nabonye abantu bapfa, impfu ziriyongereye, abantu banze Nepo umva ikiyobyabwenge kisigaye gihari. Ntabwo ikiyobyabwenge gisigaye ari itabi, ahubwo ikiyobyabwenge kibaye muri Arsenal na Manchester. Abantu barafana, barafana, umuntu kugeza ku rwego ararafana. Mwanze kujya mu nzu y'Imana, mwabaye abafana bari gufana amakipe. Ibyo bigirwamana Imana iraje ibigiye. Tugiye kwinjira mu gihe mutazongera kubona umwijima urabaziye. Igihe cy'umwijima kirabaziye, igihe cy'umwijima kiraje bakristo. Mwongere mugaruke mwininire. Inineve bamaze kubabwira ngo bihane. Ndukuri ndabona imva nyinshi, ndabona imva nyinshi mu bantu.
ndi gukohanura ibi bintu mbabaye. Ndabona imva nyinshi ariko Imana yiteguye kubabarira abantu. Raba nimungarukire Imana, nimugarukire Imana. Imana iri kuvugana natwe. Yewe wowe wakoraga ubusambanyi bureke. Yewe wowe nekire monesta tandole bonekire stile. Wowe Imana yajyanye umudiaspora ikakujyana mu mahanga. Imana yakujyanye ngo ugire urukundo. Imana yakujyanye ngo wongere usenge, ukomeze usenge. Kubura aho ntago bivuze ko Imana itakuzi. Imana irakuzi ariko irashaka kwahuri ugomba gukizwa, kuko imbaraga z'abadayimoni zikwiye ku isi yose. Abantu bari kwikunda bishyize hejuru, abantu bari gukoreshwa na Satani, ariko Imana iragushaka ngo wongere usenge. Wa mu diaspora wowe uri muri Canada ni wowe mbwira, ndagira ngo nkubwire ngo Imana irashaka ko wongera ukagira ute, ugafata ibihe byo gusenga. Wongeremo akabaraga. Wasengaga rimwe nasenge kabiri, wasengaga kabiri asenge gatatu, kuko igihe tugiye kwinjira aha umuntu wasenze. Nge nubwo mwabonye, nubwo nababwiye ngo izo mbaraga za Satani zaranyatatse, ariko ndagira ngo ubwire ntabwo zise n'abakristo. N'abakristo ngo basenge cyane. Niyo mpamvu ngo Satani ashaka kumena umutwe abapasiteri. Abapasiteri akaba ari babanza kumena umutwe n'abavuga butumwa, kugira ngo babisakaze mu bakristo. Mube maso kandi musenge. Abantu batagisenga mu bicuku bya nijoro, mwongere musubire ku rufatiro musenge. Nukuri Imana irashaka ko musengera igihugu cy'u Rwanda. Imana irashaka ko musenge mw'abarundi mwe. Nukuri ibiraje kandi birasohoye. Mwongere musengera ibihugu byanyu. Yemwe mw'abanyekongo mwe, mwinginga Imana ikureho umwaku, kuko nabonye ibihugu byinshi biriho umwaku. Ibihugu byinshi biri mu mwaku, ariko kubera ko imbaraga za Satani ziri kugenda. Imbaraga z'umwanzi zirimo ziragenda ahantu hose. Imana ishaka ngo nitwongere tuhagarare ku rufatiro, ngo twongere dusenge. Ndi kubabara mbonye abantu benshi bagiye gupfa ntibajye mu ijuru, ariko nukuri nimwumviye umuburo mwongere mugaruke, mwongere mugarukire Imana. Imana irabashaka bene data. Imana irashaka ko mwongera mukagarukira ku Mana. Induru n'umuborogo mu gihugu cy'u Rwanda, induru n'umuborogo muri Amerika. Nabonye isi yose haba icuraburindi, haba mu mwijima. Igihugu waba urimo cyose wumva ikinyarwanda, wongere ugarukire Imana, wongere ugarukire Imana. Muve mu bibanezeza. Mw'abantu mwe muri kurera abana b'Imana nabi. Urabyara umwana wawe ukamwambika ubusa. Wafashe umwana wawe wirirwa umwambitse ikariso. Ese koko Imana kwibyije kubikubaza vuba? Imana irakubaza abo bana yaguhaye, wirirwa wanditse imikondo iri hanze, amataka ari hanze ari abana b'abakobwa. Ese koko ibyo bintu ni by'Imana igushakaho? Ntabwo Imana ibigushakaho. Abana b'abahungu ntimukibakebura. Niyo mpamvu mubona urubyiruko Satani abiraye bagize akabarori, amabuwate araramo abana banyu. Mwirirwa mw'ababyeyi mwe, mwese ntimugishaka kubyara, ariko Imana iraje kandi abantu batagishaka kubyara ije kukwambura n'abo wari ufite. Imana irajije kukwambura n'abo wari ufite, kuko Imana nigena ubuzima bw'umwana w'umuntu. Ijuru rirababaye kandi n'Imana irababaye, kuko abantu basuzuguye Imana. Imana irashaka ko ije kukwambura abo bana wari ufite. Hajya muravuga ngo Imana nikora nk'abantu, ndabyemera, ariko niba nawe koko warakosoye Imana, wakosoye Imana, wibwira kwikosoye, uzana ubwenge bwawe. Reka nkubwire, ntabwo ubwenge bw'umwana w'umuntu bujya bukorana n'ubwenge bw'Imana, ntibibaho. Kandi nkubwize ukuri, hari abantu bababaye, hari abantu bafite ibibazo, bafite intambara,
nagira ngo nkubwire Imana ije kugirira neza abantu bayubashye bakayita inama ngo nuko Rasheli ararira ngo araboroga ngo kuko yanze guhuzwa kubera ko abana be bagize ute Herode yabiri. Imana ihagurukije Herode ku bagore, Imana ihagurukije Herode kuri iyi si kugira ngo Herode azane inkota atsembeho, atsembaho abantu bananiye Imana, kuko Imana ihaza agasuzuguro cyane. Imana nibaha umugisha. urakoze cyane Imana ikugisha ubutumwa bukomeye utambukije bukomeye cyane. Imana ibaha umugisha. Ariko abantu nibongere basenge, abantu twongere dusenge kandi dusengerane ahari ibyayo byose Imana yakongera ikagirira impuhwe abantu bayo. Nepo hari abantu b'abagambanyi urumva bagambanira abandi mu kazi muri gihugu buzuyemo. Imana ije gukuraho uwo mwanda. Hari abantu bari mu kazi k'abandi, Imana ije gukuraho uwo mwanda. Umugisha wawe nahujya wishaka umugisha utanze ruswa, izo ruswa mutanga Imana ije kuzibabaza. Yego. Ubwo urukwibwira ko urusha Imana ubwenge, ariko ntabwo nari muzigera urusha Imana ubwenge. Imana igiye kuguteza indwara kubera ayo maruswa uri gutanga. Abantu wirirwa wirukanisha mu kazi, Imana irakuziye. Murakoze. Ibyo byose haracyari ibyiringiro, haracyari imbabazi. Yesu akicaye ku ntebe y'imbabazi. Ucyumva ubutumwa ukumva hari bikureba, pfukama ahuri usenge, usaba Imana imbabazi, ahari yakubabarira kuko biracyashoboka. Ndashishikariza abantu wese, umuntu wese wumva kino kiganiro aho ura uherereye hose, ibyo urimo wihangane hagarikaho iminota ngahe, umanze winginga Imana yongere yunamure icumu. Reka tugushimire ku kiganiro uduhaye kandi kubw'ubutumwa uduhaye, naho ngo Imana igumugisha ntukabure amavuta mu mperezo, Imana igikuzuriza amanywa na nijoro. Reka tugusabiraneho utange nimero za telefone, gutanga nimero za telefone usengera abantu b'Imana, ahari Imana yakongera ikatugarukira bundi bushyashya. Ikareba bibutse ko Imana atari ari shababu. Imana igira impuhwe, iyo uciye bugufi Imana irakubabarira. Yego. Nepo mbivuga kenshi hano kuri Umusaraba TV, iwanjye mafite icyumba dusengeramo, niho tugira iteraniro. Kuwa gatanu wifuza kugira ute kuza guterana natwe kuwa gatanu, aho wari uri hose, niyo waba uri mu Burundi, niyo waba uri hehe, wifuza kuza cyangwa uri muri Kongo cyangwa ahandi hantu, nta ufite ubushobozi nta kuntu utaza ngo duterane. Yego. Kuwa gatanu dufite iteraniro ryiza, abantu barakizwa, abantu barongera bagahinduka, Imana iri kubohora abantu. Amen. Nakubwira ngo wampamagara kuri 0788 97083 0788 9708331, ukanyandikira no kuri WhatsApp cyangwa ukamvugisha umbuze kuri WhatsApp, wampamagara ubundi nkagusengera Imana. Abantu bari gukira indwara, ntabwo ariko nkusezeranya ngo gukiza, turabanza tugasenga. Icyambere no gukira ibyaha. Imana nibaha umugisha, nasengera abantu bemeye kugira ute guca bugufi bakihana, kuko Imana irashaka ko duca bugufi muri iki gihugu. Mbibutse neza ko abantu mwirwa muvuga ngo abahanuzi baravangiwe, ko umuhanuzi yaraje agahanura akavuga ngo mwihane ngo hari ibi bigiye kuza. Iyo umusenze Imana ikuraho bya bindi Imana yadutumye. Ntabwo ari itegeko ngo bibe, Imana ikuraho bya. Niyo mpamvu abantu bidegembya ngo abahanuzi bahanuriye ngo ibi bizaba mu Rwanda, ngo bizaba ngo muri Afrika, kuko kibitabo n'amasengesho y'abera abantu bemeye guca bugufi. Yego. Byo muciye bugufi bivaho, ntabwo ari itegeko ngo bibe. Ntabwo nubwo twifuriza abantu ko ibintu bibabaho, kuko twifuza kuba mu gihugu cy'amahoro kandi n'umutekano Imana itwishimira. Imana ibaha umugisha. Imana ishobora byose aremye ijuru n'isi, wantumye ibyo wantumye ndabivuze, ndasenze cyane ngo weze abantu bawe. Yesu eza abantu bawe, kandi Imana nukuri ubakureho imivumo ya karande z'ibyaha, karande y'ubushura, karande y'ubusambanyi, karande y'ubwicanyi, karande yo kwangana, karande y'ishyari. Mana
kandi Uwiteka hari abantu baruhije n'imibiri roho yawe iravuga umwuka wawe uravuga ngo roho nzimitura mu mubiri muzima nsengera abantu ngo uburwayi bukire abarwaye umugongo abarwaye umutwe abarwaye umutima abarwaye kanseri abarwaye sida bose ndabasengeye ngo wemera Mana nyiringa bakizera ijambo ryawe akizwe Mana ndasenze ngo ubakize kuko uri Imana bazashime baze bashime ko uri Imana ishobora byose kandi ufasha abantu uhitanga imbaraga zibakura mu byaha urakoze Mana urakoze nyagura ku ngoma urakoze kongeye kugarukaho urakoze kongeye guhindura amateka mu izina rya Yesu Kristo amen. Reka tugushimire warakurikiye ikiganiro cyacu cy'uyu munsi tugisubikiye ahangaha ibiganiro byo ku musaraba nakagaruka. Ciao ciao.